Ateruye ibyuma. Ushobora ehe. Ubu Nga reba mu mugongo. Ndakandwa kayo warebye. Oya, njye ntabwo navuze ko utari inzobe. Aha. Mundebere uyu muntu w'inzobe, noneho urebe isura y'uyu muntu, urebe n'iyinda y'uyu muntu, mumbwire ngo ninde w'inzobe hano, ninde w'igikara? Valensi, uko byagenda kose, uko byasa kose, Utangiye gushakana na kiriya kiyobe, si hano akayobe batangiye. Utangiye kwinjira mu buzima bwanjye bwite kubera iki? Kubwiza ukuri ko nawe wambaze. Kubwiza ukuri. Yewe mama, uri gucuruza angahe? Ninde uri bukine se? Ninde uri bukine ino se? Yari ubona amakoti n'amakoti. Mumfashije ingofero ngo ntabwo. Renzeho mwambuzi. Ugashaka kuyishyiramo Valensi. Nambuye se? Nuko. Ko wambuye umunyagatare, bibaza do ndebera sha kwambura imineke n'amashu. Uyu ni mama nyine. Tugiye kuguhitana. Bakira arabyemera, kanze muhamagare. Renzari nako amakoti yagiye. Ikote wasinze ngo byagiyemo ngo ntumba. Yajyanye n'ibisorori. Nabijyanye. Iriya kibaye myinshi. Mukecuru, amashu angahe? 1000. Hagati yawe na Ishu rigeze ku 1000, heza ishu naryo rikoresha esanse. Iri ni ishyano. Aha, Kigali murashaka kuyitwimuramo. Buri mwe mwajyaga mugurisha make, none mwe ntawe ugurisha nka Simba. Hari ibintu byahenze muri ino minsi, twibaza uburyo byahenzemo bikatuyobera. Koko. Vanaho telefone. Vuga tubwire. Video zikavayo ntabiteguye. Nanjye kuvuga mbese nyihorera. Ntakoze ako ubu gute? Ujye kujya porodinga ntabiguhere Ubu kuneza imbere ni ikibazo. Aha ngahe tunganye mudu, tubwire ibintu Burenganzira naguhaye. Ibintu byongeye ni iki? Nta burenganzira bwawe bwo kumbara. Byiyongereye ubugari, umuceri, indaya. Indaya se nazo zikoresha esanse? Ntabwo si ibibazo. Ah, ko si ibibazo. Fata ino video nze kuza kuya. Niko. Ntabwo. Ubu ngubu rero kuva Ntabwo mushyira mu katsindwa. Uburenganzira nakuru. Ariko Nakora vlog, vlog kwa mani. Kora vlog, vlog kwa mani. Vlog, vlog. Aha renzo, gira icyo tubwira ku bijyanye n'indaya. Rwanda, kuko sindi indaya, niba uriyo simbizi. Kandi aricyo gitero kizanye. So ngo zarongeje. Ubu ugiye muri video yawe wasanga ibintu nabivuze, ahubwo kubera ukuntu zikunda cyane. Ah, udakunda indaya wakunda iki? Zahoze ko wasaze none. Sindi mu cyiciro. None se ujya usakaza nk'akandi? Ariko ngo njye rata guys, abantu mukora akazi nk'ako ngako, ahubwo mujye mubateza imbere. Tubwira abantu bacuruza agataro yuko aka kazi katunga umuntu, nanjye karantunze. Simba. Kandi bihangane, Imana ijye ibashyiramo imiyaga, ibahe abakiriya, abahe bagaburira abana. Bazageze. Noneho rero dusenge esanse yongere igaruke. Dore dusigaye dutega Akiwa wajye za ufite moto Za kandi super twaranze z'umugerantake zabaye VIP. Ni special. Yego, special. Aho se koko? Twakora video nawe na Valens usakuza. Ubu agataro ko katunga umuntu, mama? Iyi cyane. Yabaye nkawe. Usugira ngo ubu ngubu hano nsigajemo ayanjye 300 yonyine. Yampaye inka. Ibi bindi byose ni inyungu. Ni inyungu. Ushobora no kubibara nkasigaza urusaza akariko nirira rwonyine. Yampaye inka wa cyangwa data we. Ubu urusenda ari imboga. Ariko rero mba muramucuruza ibintu byiza cyane niko, kandi ngo mugurisha make. Mwese ubu 400. 400, iri shusho si 700 mwa bantu mwera. Ayo mashuri agana ya Kimisagara. Baranga araryoshye, noneho umuneke ni iryitanga. Imineke. Puwavuro iyi ngiyi ni 200, iyi ngiyi ni 100. Ubu wunguka nkangahe ku munsi? Hejuru cyane. Reka rero ebyiri nuko ni 10,000. 10,000? Iyo byagenze neza. Ahubwo se Agataro kabakunze rero kuko bakangana. Ahubwo se nanjye wava mu kazi nkaza kwicururiza agataro. Urafotora? Yego. Eko 10,000 byose, ego bwoko kandi. Akazi kacu. Uyu mukameramani mubona acyura inoti ya 5, none agataro kari kunguka 10,000. Gupfobya akazi kacu. Kazi ni kazi. Kangana nako ukora. Kazi ni kazi. Ah, Ukora mu mufuka. Uretse kuri iyo bwabaye. Ngo yiguri. Oya. Wanyibye ako sereza unyibye. Ariko nakwiba amafaranga. Rero ikintu gisekeje ni ukuntu icyo bakwibye aricyo bongeye kugarura. Oya. Harya. Nese kahora yunguka. Ahora arangura. Gusetsa yewe sha mubyeyi we nkuko Ubwo ntabwo zirarangira. Niko mubyeyi, ndabona uri kwayura wakugurira umuneke n'ubundi ukiteza imbere ari ribi. Hafi ntabwo ashobora kunanirwa. Katugurire inaji aba ari iyanywa. Energy ko ntacyo mfata. Energy ntacyo. Mu matwi. Nagi ntacyo igenda, ariko sha, uyu mukameramani si umugome. Yampaye ibuye shanga ubu. Nta kundi nyine. Umwana utabakoresha amabuye. Nguko. Ariko baba, ubundi umutima mubi nk'uwo nguwo ukure kuko. Muhaye mukore subscribe kuri channel yitwa Valence TV Show. Sha, ni ukuri rwose muneze Mukore comment, murebe filime yasohoye nziza yambaye boxer. Mbega akabuno ka Valence! Mbega ubwoba! Yewe ngo Ngwiki? Valence aha. Yanditse iriya mivunde hano imisoro wagira ngo byaza kuvamo. Yego, hanyuma Vunde nyawe uzandika wanyegeraho. Maze mujye mu Iki se? Yavuze umuntu wanditse imivunde hano. Ahambirwe. Ahubwo habwirwa benshi bakumva benshi. Ibyo byose bizaku dore umwanzi ngira ni uyu nguyu nawe arimo sha, nimba ari uko dusa ariko uri igikara koko yewe. Ntabwo nasa nawe pe. Agaswinsha ni ukurire. Ntabwo nasa nawe. Uri igikara ako se mbere kuri telefone yanjye, mbere kuri telefone, mbere kuri telefone, mbere kuri oya, ako fatwa nkwereke wa mushenzi. Izina ry'Imana Vale, reka nkubwize ukuri. Twagiye, mugume hamwe, mugume hamwe, mugume hamwe. Gani wewe? Simama hapa. Nsibabe hafi. Oya, sawa, ngaho jya hariya. Ngwino hano wansanze. Genda hariya. Naho najya naze unsange. Ngaho murebe rata. Naze. Nini mbaya, avuga Ikinyarwanda hano. Oya, igiswere gipfuye amaso. Noneho rata abanyarwanda. Wongeye. Wongeye. Banyarwanda, mundebere uyu muntu, ngaho mugereranya aba bantu. Uretse gato. Nini? Banza unyumve neza. Banza unyumve neza. Ndi proud y'igikara cyanjye. Ndio. Kabone nubwo nabanse, oya witonde. Kabone nubwo nabanse n'inkono iteka. Vale, sinasa nawe. Wari igikara cya kinini kijimye. Oya, ubundi ni ukuvuga ngo we ntabwo uri igikara, uri umukara. Oya, vayo hano. Valence uri umukara cyane. Uri umukara bro, jya ubyemera. Ntacyo. Wenda Oya. wenda ahantu ashobora kuba ari inzobe ni ku kibuno, ntitubitindeho. Hose. Impamvu ari inzobe ni uko ahora ahahishe. Mugongo. Oya. Ushobora gusa Kumva. Ntabwo nakubaza, ahubwo nagukebye. Oya, ntawe we. Reba igikara sha. Reba igikara sha. Kererana. Kererana sha. Njye ubu ndi kureba umusatsi n'isura nkibaza ubwo umukara icyo umukara. Ibaze ko afite umusatsi w'inzobe kuruta isura ye. Mbyibaze nyine. Wabivuze neza n'ubundi kare wahandi. Ufite umusatsi w'inzobe kuruta mu maso, jya ubyemera bro. Tujye tuvugisha ukuri. Urumva? Sibyo. Njye ntabwo- Renzo ntabwo ndusha igikara nako. Oya. Oya, ntabwo. Uzi ikintu kigusha se bwa mbere? Ntabwo uba proud yawe. Banza ube proud yawe, numara kuba proud Uretse yawe. na proud yanjye kabiri. Ntabwo uri. Yo ndakora rero barayitukuje n'abandi. Barayitukuje do. Aha, do. Reba ya mavuta nahoze nkubwira. Reba aha ngaha, reba aha ngaha. Tangiye kwisiga. Ikibazo. Kira telefone yawe. Babanze nkubwire. Rekera iyo. Kira telefone Yewe, yawe. kugira ngo mvuge ukuntu utari proud yawe, Iki? iyo uza kuba proud yawe ntabwo byagusa gukuramo imyenda. Wagenda nagira ngo nkwereke yuko. Kwambara ubusa kugira ngo Oya, njye nagira ngo nawe nagira ngo nkwereke yuko byose bishoboka. Mpanaho. Niko. Ubwo si ubwo koko ushatse wayishyiraho.